Yesu Kristo ashimwe. Uyu munsi ni umunsi wa 71 dusoma ijambo ry'Imana. Turi mu gitabo cya kabiri cya Samweli. Tugiye gutangira n'ibice 13. Yesu abaha umugisha. Titire yaho iravuga ngo Amunoni akinda Tamari. Kandi Abusalomu mwene Dawidi yari afite mushiki we mwiza witwaga Tamari. Bukeye Amunoni mwene Dawidi aramubenguka. Amunoni ahagarika umutima ku bwa mushiki we Tamari, bituma arwara, kuko yari umwari kandi abona ko bimukomereye kugira icyo yamukoraho. Amunoni yari afite inshuti ye yitwaga Yonadabu mwene Shimeya mukuru wa Dawidi, kandi Yonadabu uwo yari umugabo w'ingurumbanya cyane. Aramubaza ati, wa mwana w'umwami we, ni iki gihora kikunanura uko bukeye? Niwo wabimbwira. Amunoni aramusubiza ati, umva, nabengutse Tamari mushiki wa mwene data Abusalomu. Yonadabu aramubwira ati, iryamire ku buriri bwawe wirwaze, maze so naza kukureba umubwire uti, ndakwinginze reka mushiki wanjye Tamari azampe icyo ndya, antekere ibyo kurya hano imbere yanjye kugira ngo mbirire mu ntoki ze. Nuko Amunoni araryama arirwaza. Maze umwami aje kumureba, Amunoni aramubwira ati, ndakwinginze mushiki wanjye Tamari naza ntekere udutsima tubiri imbere yanjye nturire mu ntoki ze. Nuko Dawidi atuma mu rugo kuri Tamari ati, ubu ngubu ujya kwa musaza wawe Amunoni umutekere ibyo kurya. Nuko Tamari ajya kwa musaza wa Amunoni, asanga araryamye, yenda urwanga arubumbiramo udutsima imbere ye aratwotsa. Asingira urukarangiro ayimushyira imbere, yanga kurya. Maze Amunoni aravuga ati, abagabo bose nibiheze, umugabo wese ariheza. Nuko Amunoni abwira Tamari ati, nzanira ibyo kurya ku murere ndire mu ntoki zawe. Nuko Tamari yenda utwo dutsima ahishije adushyira musaza wa Amunoni ku murere. Ayimuhereje ngo arye, aramufata aramubwira ati, ngwino turyamane mwene data. Nawe aramusubiza ati, oya mwene data, winkoze isoni, kuko bene ibyo bidakwiriye gukorwa muri Isiraheli. We gukora iby'ubupfu nk'ibi. Mbese nkanjye izo soni nazicanaye, kandi nawe waba ubaye igicucu muri Isiraheli. None ndakwinginze ubivugane n'umwami, kuko atazakunyima. Ariko yanga kumwumvira, maze kuko yamurushije amaboko aramuhata aryamana nawe. Maze hanyuma Amunoni amwanga urunuka rutagira akagero. Urwango yamwanze rwaruse ubwinshi urukundo yari yamukunze. Amunoni aramubwira ati, haguruka ugende. Nawe aramusubiza ati, reka, kuko iki cyaha ukora unyirukana gikomeye kuruta icyo wankoreye. Ariko yanga kumwumva. Maze ahamagara umunyagikari we aramubwira ati, sohora uyu mukobwa amvire mu nzu, maze umukingiranire hanze. Kandi yari yambaye umwambaro w'amabara menshi, kuko ariko abakobwa b'umwami b'abari bajyaga bambara. Nuko umugaragu we aramusohora aramukingirana. Maze Tamari yiyorera ivu mu mutwe, ashishimura umwambaro we w'amabara menshi yari yambaye, yikorera ukuboko, agenda arira umugenda boroga. Musaza wa Abusalomu amubonye aramubaza ati, mbega wahuye na musaza wawe Amunoni? Nuko ihorere mwene mama, ni musaza wawe, we gushengurwa umutima n'ibyo. Nuko Tamari aguma kwa musaza wa Abusalomu nk'umwage. Maze umwami yumvise ibyo byose ararakara cyane, kandi Abusalomu ntiyaba akivugana na Amunoni ibibi cyangwa ibyiza, kuko Abusalomu yari yanze Amunoni ubwo yakojeje isoni mushiki we Tamari. Abusalomu ahora Amunoni ibya mushiki we aramwica. Hashize imyaka 2, Abusalomu ashaka abo gukemura ubwoya bw'intama ze i Bari-Hasori hateganye n'i Bwefurayimu. Abusalomu ararika abana b'umwami bose. Bukeye ajya ibwami abwira umwami ati, ubu umugaragu wawe mbonye abo gukemura ubwoya bw'intama zanjye. Ndakwinginze nyagasani, jyana n'umugaragu wawe hamwe n'abagaragu bawe. Umwami abwira Abusalomu ati, oya mwana wanjye, nta kitujyana twese tutakurushya. Abusalomu aramuhata, ariko yanga kugenda, ahubwo amusabira umugisha.
Abusalomu aramubwira ati nuko rero nutaza ndakwinginze ohereza mukuru wanjye Amunoni abe ari we tujyana. Umwami aramusubiza ati ni iki gituma ushaka ko mujyana? Ariko Abusalomu aramuhata kugira ngo yemerere Amunoni n'abandi bana b'umwami bose ngo bajyane nawe. Bagezeyo Abusalomu ategeka abagaragu bati mwitegereze, nimubona vino inejeje umutima wa Amunoni ndababwira nti nimutikure Amunoni, nuko mumwice ntimutinye, mbese si njye ubategetse? Nimukomere mube intwari. Nuko abagaragu ba Abusalomu bagenza Amunoni nk'uko Abusalomu yabategetse. Maze abana b'umwami bose baherako barahaguruka, umuntu wese yinagurira ku nyumba ye barahunga. Bakiri mu nzira imbitsi bikira Dawidi iti Abusalomu yishe abana b'umwami bose ntihasigaye n'umwe muri bo. Maze umwami arabaduka ashishimura imyambaro ye acura umurambo hasi, n'abagaragu be bose bamuhagararira iruhande bashishimura imyambaro yabo. Ariko Yonadabu mwene Shimeya mukuru wa Dawidi aravuga ati Nyagasani ntugire ngo bishe abana b'umwami bose, ahubwo hapfuye Amunoni wenyine. Icyakora byategetswe na Abusalomu kuko yabigambiriye uhereye umunsi Amunoni yakoreje isoni mushiki we Tamari. Nuko none mwami Nyagasani iryo jambo rye kugukura umutima wibwira ko abana b'umwami bose bapfuye, ahubwo hapfuye Amunoni wenyine. Nuko Abusalomu arahunga. Maze umuhungu wari urinze atereye amaso abona abantu benshi badutse baturutse mu nzira yo mu ibanga ry'umusozi inyuma. Yonadabu abwira umwami ati ngaba abana b'umwami barasohoye, nk'uko umugaragu wawe mvuze niko bibaye. Amaze kuvuga atyo uwo mwanya abana b'umwami basesekaraho. Bakihagera batera hejuru bararira, kandi n'umwami n'abagaragu be bose bararira cyane. Abusalomu we arahunga ajya kwa Talumayi mwene Amihuri umwami w'i Geshuri. Nuko Dawidi akajya aririra umwana we uko bukeye. Abusalomu ahungira i Geshuri amarayo imyaka 3. Hanyuma umwami Dawidi agirira Abusalomu urukumbuzi rwo kujya kumusura, kuko yari amaze gushira umubabaro wa Amunoni ko yapfuye. Igice cya 14. Abusalomu yiyunga na Dawidi. Bukeye Yowabu mwene Seruya amenya ko umwami akumbuye Abusalomu. Yowabu aherako atuma intumwa i Tekowa, avanayo umugore w'umunyabwenge aramubwira ati ndakwinginze ihindure nk'uwirabuye, wambara umwambaro w'ubwirabure kandi we kwihezura, ahubwo use n'umugore umaze igihe kirekire wiyaraburiye ba nyakwigendera, maze ujye ibwami uku aba ari kubwira umwami. Yowabu aherako amubwira ibyo ari buvuge. Nuko uwo mugore w'i Tekowa agira kuvugana n'umwami, yikubita hasi yubamye aramuramya aravuga ati ntabara Nyagasani. Umwami aramubaza ati ubaye ute? Aramusubiza ati ndi umupfakazi rwose, umugabo wanjye yarapfuye, kandi umuja wawe nari mfite abana b'abahungu 2. Bukeye bombi bajya ku gasozi barwanirayo, kandi nta wari uhari wo kubakiza. Nuko umwe asogota undi aramwica. None sinakubwira, umuryango wose uhagurukiye umuja wawe, kandi bariho baravuga ngo ni intange gatozi bamuhora mwene se yishe. Nguko uko bagiye kurimbura umuragwa nawe, uko niko bashaka kuzimya ikara nsigaranye, ngo badasigira umugabo wanjye izina cyangwa umwuzukuru ku isi. Umwami abwira uwo mugore ati hoshi subira iwawe ndi butegeke ibyawe. Umugore w'i Tekowa abwira umwami ati mwami Nyagasani, icyaha kibe kuri jye no ku nzu ya data, umwami ye kugibwaho n'urubanza ndetse n'ingoma ye. Umwami aravuga ati nihagira ukubwira ijambo ryose umunzanire, ntazagusubiraho ukundi. Umugore aherako aramubwira ati ndakwinginze Nyagasani, ibuka Uwiteka Imana yawe kugira ngo umuhozi atazongera kurimbura ukundi bakica umuhungu nsigaranye. Umwami aramusubiza ati ndahiye Uwiteka uhoraho, nta gasatsi na kamwe k'umuhungu wawe kazagwa hasi. Umugore aravuga ati ndakwinginze umuja wawe ngira icyo umbwira umwami databuja. Ati ngaho mbwira. Umugore aravuga ati niki cyatumye urundurira iyo nama ku bantu b'Imana? Kuko umwami niba avuze iryo jambo asa n'utsinzwe n'urubanza, kuko umwami atagaruye umuntu we yirukanye.
twese tuzapfa duse n'amazi amenetse hasi atakiyoga ukundi. Kandi Imana nayo ubwayo ntihutiraho gukuraho ubugingo, ahubwo ishaka uburyo kugira ngo uwirukanywe ataba uciwe nayo. Nuko none nzanywe no kukubwira iryo jambo, kandi igitumye nza mbitewe n'uko abantu banteye ubwoba. Muja wawe niko kugira nti ngiye kwivuganira n'umwami, ahari umwami yakwemera gukora icyo umuja we amusabye. Umwami ari bwumvire umuja we amukize uwo mugabo washatse kundimburana n'umwana wanjye, kugira ngo atuvane muri gakondo y'Imana. Nuko umuja wawe ndavuga nti ndakwinginze ijambo umwami databuja ari buvuge ribe iryo kumpumuriza, kuko umwami nyagasani umeze nka marayika w'Imana wihitamo ibibi n'ibyiza. Nuko Uwiteka Imana yawe igumane nawe. Maze umwami asubiza uwo mugore ati ndakwinginze ntumpishe ijambo ryose nkubaza. Umugore aramusubiza ati umwami databuja narivuge. Umwami aramubaza ati mbese ufatanyije na Yowabu muri ibyo byose? Umugore aramusubiza ati ndahiye ubugingo bwawe mwami nyagasani, ntawabasha gukebereza iburyo cyangwa ibumoso kugira ngo ave ku ijambo ryose umwami databuja avuze. Kuko umugaragu wawe Yowabu niwe wategetse umuja wawe, kandi niwe wambwiye ayo magambo yose, kugira ngo bihinduke ukundi. Nicyo cyatumye umugaragu wawe Yowabu agenza atyo, kandi databuja ni umunyabwenge bumeze nk'ubwa marayika w'Imana, akamenya ibiri mu isi byose. Hanyuma umwami abwira Yowabu ati umva ye, ayo magambo ndayarangije. Nuko genda ugarure uwo muhungu Abusalomu. Yowabu yikubita hasi yubamye imbere y'umwami, aramuramya aramushima. Yowabu aravuga ati ubu umugaragu wawe menye ko ngutonnyeho mwami nyagasani, kuko wakoreye umugaragu wawe icyo ngusabye. Yowabu aherako arahaguruka ajya i Geshuri, azana Abusalomu i Yerusalemu. Maze umwami aravuga ati nasubire mu rugo rwe, ariko ntazanca iryera. Nuko Abusalomu asubira mu rugo rwe, ntiyabonana n'umwami. Kandi mu Bisiraheli bose ntawashimwaga nka Abusalomu kubw'ubwiza bwe. Uhereye mu bworo bw'ikirenge ukageza mu gihorihori nta nenge yamubonekagaho. Uko umwaka utashye yikemuzaga umusatsi, kuko wamuremereraga, nicyo cyatumaga awukemuza. Kandi iyo yawukemuzaga yarawugeraga ukaba shekeli 200 ukurikije urugero rw'umwami. Kandi Abusalomu abyara abana b'abahungu 3 n'umukobwa witwaga Tamari, yari umukobwa w'uburanga. Nuko Abusalomu amara imyaka 2 i Yerusalemu adaca iryera umwami. Bukeye Abusalomu atumira Yowabu ngo amutume ku mwami, yanga kumwitaba. Yongera kumutumira ubwa kabiri, nabwo yanga kumwitaba. Icyari cyatumye abwira abagaragu bati umva, umurima wa Yowabu uhereranye n'uwanjye, kandi afitemo sayiri, nimugende muzitwike. Nuko abagaragu ba Abusalomu baragenda barazikongeza. Yowabu arahaguruka ajya kwa Abusalomu, aramubaza ati niki cyatumye abagaragu bawe bantwikira umurima? Abusalomu asubiza Yowabu ati nuko nagutumiye ngo wende hano ngutume ku mwami, ngo umumbarize uti nazanywe n'iki cyamvanye i Geshuri? Icyandutiraho nuko mba narigumiyeyo kugeza ubu. Nuko reka mbonane n'umwami, niba hariho gukiranirwa muri nge anyice. Nuko Yowabu ajya ibwami abibwira umwami, maze umwami atumira Abusalomu aramwitaba. Ageze imbere y'umwami yikubita hasi yubamye, umwami aramusoma. Igice cya 15. Abusalomu agandisha abantu. Hanyuma y'ibyo Abusalomu yitunganiriza igare n'amafarashi n'abagabo 50 bo kwiruka imbere. Kandi Abusalomu yajyaga azinduka kare agahagarara iruhande rw'irembo ku karubanda. Maze umuntu wese iyo yabaga afite urubanza rukwiriye kuburanirwa ku mwami, Abusalomu yaramuhamagaraga akamubwira ati uri uwo mu wuhe mudugudu? Nawe ati umugaragu wawe ndi uwo mu muryango naka wa Isiraheli. Abusalomu akamubwira ati umva, urubanza rwawe ni rwiza kandi ruraboneye, ariko nta muntu umwami yashyizeho kumva ibyawe. Kandi Abusalomu akongera ati yemwe iyaba naragizwe umucamanza wo muri iki gihugu, umuntu wese wagize impamvu yose cyangwa urubanza akansanga, namuciriye urubanza rutabera. Iyo hagiraga umuntu umwegera kumuramya,
yaramburaga ukuboko kwe akamufata akamusoma. Uko niko Abusalomu yagenzaga Abisiraheli bazaga kuburanira umwami bose. Nuko Abusalomu yigarurira imitima y'Abisiraheli. Hashize imyaka 4, Abusalomu abwira umwami ati, ndakwinginze nyemerera njye guhigura umuhigo nahigiye Uwiteka i Heburoni, kuko umugaragu wawe nahize umuhigo ubwo nari ntuye i Geshuri muri Siriya. Naravuze nti, Uwiteka naramuka anshubije i Yerusalemu, niko nzakorera Uwiteka. Umwami aramusubiza ati, genda amahoro. Nuko arahaguruka agiye i Heburoni. Bukeye Abusalomu yohereza abatasi mu miryango ya Isiraheli yose kwamamaza ubutumwa ngo, nimwumva ijwi ry'ikondera muzahereko muvuge muti, Abusalomu yimye i Heburoni. Kandi muri iryo genda rya Abusalomu yajyanye n'abagabo 200 avanye i Yerusalemu bahamagawe kugenda. Bagenda batagira uburiganya ntacyo bazi. Maze Abusalomu atumira Ahitofeli w'i Gilo umujyanama wa Dawidi, ava mu mudugudu w'iwabo i Gilo mu gihe Abusalomu yatambaga ibitambo. Nuko ubugome buragwira, kuko abantu biyongeraga kubana na Abusalomu uko bukeye. Guhunga kwa Dawidi. Bukeye haza intumwa kuri Dawidi ivuga iti, imitima y'Abisiraheli ikurikiye Abusalomu. Nuko Dawidi abwira abagaragu be bose bari kumwe nawe i Yerusalemu ati, nimuhaguruke duhunge, nitudahunga nta n'umwe muri twe uri burokoke Abusalomu. Mubanguke kugenda atadufata vuba akatugirira nabi, bigatuma arimbuza umurwa inkota. Abagaragu b'umwami baramusubiza bati, abagaragu bawe twiteguye gukora icyo umwami databuja ashaka cyose. Nuko umwami asohokana n'abo mu rugo rwe bose bamukurikiye, ariko umwami asigayo abagore 10 b'inshoreke ze bo kurinda urugo. Umwami arasohoka, abantu bose baramukurikira, bagera i Beti Meruhaki batindayo. Nuko abagaragu be bose baramushagara, kandi Abakereti bose n'Abapereti bose n'Abagiti bose uko ari 600 abari bavuye i Gati bamukurikiye banyura imbere y'umwami. Maze umwami abaza Itayi w'Umugiti ati, wowe niki gitumye ujyana natwe? Subirayo ugubane n'umwami, kuko uri umunyamahanga waje uciwe, subira iwawe. Mbese ko waje ejo, none nabasha ne kukubwira ngo uzererane natwe hirya no hino? Ubwo ngiye kujya aho mbonye hose. Subirayo usubiraneyo na bene so, imbabazi n'ukuri bibane nawe. Itayi asubirayo asubiza umwami ati, ndahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bw'umwami databuja, aho umwami databuja azaba ni kuba gupfa cyangwa kuba muzima, aho niho umugaragu wawe nzaba. Dawidi abwira Itayi ati, genda wambuke. Nuko Itayi w'Umugiti yambukana n'abantu be bose n'abana bari kumwe nawe. Igihugu cyose gicura umuborogo n'ijwi rirenga. Abantu bose barambuka, kandi umwami yambuka akagezi kitwa Kidironi. Nuko abantu bose barambuka berekeye inzira ijya mu butayu. Kandi Sadoki nawe azana n'Abalewi bose bahetse isanduku y'isezerano ry'Imana. Batereka hasi iyo sanduku y'Imana, maze Abiyatari arazamuka kugeza aho abantu barangirije kuva mu murwa. Umwami abwira Sadoki ati, subiza isanduku mu murwa. Nindamuka mbonye imbabazi ku Uwiteka azangarurayo, kandi azayinyereka n'ubuturo bwe. Ariko nambwira ati, sinkwishimira, dore ndi hano nangenza uko ashaka. Umwami abwira Sadoki umutambyi ati, aho nturi bamenya? Subira mu murwa amahoro n'abahungu bawe bombi, Ahimasi umwana wawe na Yonatani umwana wa Abiyatari. Dore nzategerereza ku byambu byo kwishyamba kugeza aho muzantumiraho inkuru z'impamo. Sadoki na Abiyatari niko guheka isanduku y'Imana, bayisubiza i Yerusalemu bagumayo. Dawidi aterera aho bazamukira ku musozi wa Elayono, agenda arira ikijyaruguru. Yari atwikiriye umutwe adakwese, kandi n'abari kumwe nawe bose bitwikira imitwe bazamuka barira ikijyaruguru. Maze umuntu abwira Dawidi ati, Ahitofeli ari umwe mu bajyanama z'ubugome ufatanije na Abusalomu. Dawidi arasenga ati, Uwiteka ndakwinginze, hindura inama za Ahitofeli ubusa.
Dawidi ageze mu mpinga y'umusozi aho bajyaga basengera Imana, Hushayi w'Umwaruki aza guhura nawe ashishimuye umwambaro we, igitaka kiri ku mutwe. Dawidi aramubwira ati, nitujyana uzandushya, ariko nusubira mu murwa ukabwira Abusalomu uti, nzaba umugaragu wawe nyagasani, nk'uko nari umugaragu wa so mu gihe gishize, nanone niko nzaba umugaragu wawe. Nuko uzajya undogoyera inama za Ahitofeli. Mbese ntuzaba uri kumwe na Sadoki na Abiyatari b'abatambyi? Nuko nugira ijambo ryose wumva ibwami, uzajya uribwira Sadoki na Abiyatari b'abatambyi, kandi bafiteyo abahungu babo bombi, Ahimasi mwene Sadoki na Yonatani mwene Abiyatari. Abo ni bo muzajya muntumaho mumbwira ibyo muzumva byose. Nuko Hushayi inshuti ya Dawidi ajya mu murwa, maze Abusalomu ajya i Yerusalemu. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Rero tuzakomeza ejo n'igice cya 16. Imana yo mu ijuru ibishimire. Mugire